yes abakunzi ba music connective twizere ko mumeze neza cyane igihe cyose rero tubabwira yuko twa turi kumwe na mugire cyane na muzika yatwarawe bijeje kandi tugomba kubikora yes ubu ngubu rero hari ubwo tugenda tukaganira n'umuntu ku giti cye umuririmbyi cyangwa umucuranzi ariko ufite aho ahuriye na muzika cyangwa tukareba ko hari korale nibura ifite ahigeze kugira ngo itubwire ati bino ni ibiki bigeze hehe abari impinduka kuva ku kigero kimwe kugera ku kindi ibyo ngibyo naho rero turareba tugasanga hari icyo byamarira abantu batandukanye benshi cyane cyane mu makorali niyo mpamvu imbere ya kamera muri kubona abasore babiri yes baturuka muri korali Kristo Nyimpuhwe ariko batangira batwibwira amazina yabo muraho neza nitwa Théophile dufite umukiza ariko uzwi cyane ku izina rya Mozare ndo muririmbyi nkana umutekinisiye a Chris Korali Kisenyinkwe yes okay mbere yuko muhereza mikoro wenda mugenzi wanyu tumenye wenda umutekinisiye muri korali bundi ni umuntu ki abavuze iki umutekinisiye muri korali ashobora kuba ari umwarimu w'indirimbo ashobora kuba ari umucuranzi ashobora kuba ari maître de chant ibintu nk'ibyo bijyanye na tekinike nyine y'imiririmbe kugira ngo umuziki ukomeze ugende neza bo umutekinisiye budisho munavuga ko ari ubushobozi nyine kubijyanye n'ibyo bintu by'umuziki ashobora kuba ari ubushobozi mu buryo bw'ubumenyi ariko muri rusange ni ubushobozi ku buryo bw'ubumenyi nyine abafite icyo ari umutekinisiye ari afite icyo arusha abandi baririmbyi nyine baririmbana murakoze muraho banze kubasuhuza yego nitwa Emmanuel Nsanzimana nkaba ndi umuririmbyi muri korali Kristo Nyimpuhwe yego bo nanjye ndi muri pati y'abatekinisiye ariko apana komite yego ntabwo ndi muri komite ariko ndi umwe mu batekinisiye bayo nanjye yes aha muri tekinike ni ikintu cyagutse habamo abantu benshi cyane mbona harimo abantu mu gishya indirimbo bacuranga bayobora bestara mu bya sonorizasiyo ubwo nyine muri pati muri ibyo byose yego okay reka wenda mbere yuko tujya muri byinshi wenda n'abari kudukurikira wenda bamenye ngo korali Nyimpuhwe ni korali ibarizwa hehe yego murakoze ni korali ibarizwa mu gice cy'inyuma ya Kabuga ni muri Kabuga yego kuko ni paruwasi ya Kabuga ariko ntago ari Kabuga mu mujyi neza aho ni aho bikunze kwita kwa Yezu Nyirimpuhwe niho korali Kristo Nyirimpuhwe ibariza ni nayo ikorera repetisiyo nk'umuntu yaba yumvise iyo korali bwa mbere atanagira ni Kabuga reka tumurangire twumve wenda okay kugira ngo wenda n'ikintu abe yabote aje gusenga hari abantu batazi ikabuga kwaza Yezu Nyimpuhwe kandi ari kutaka butagatifu kurangira umuntu uturutse Kigali n'uturutse i Rwamagana okay murakoze mbere na mbere umanza gutega bisi igera ikabuga umara gutega bisi igera ikabuga iyo ukihagera umuntu wese wabaza ngo kwa Yezu Nyimpuhwe nta muntu utahazi bitewe n'ukuntu hakunda kuba impuhwe z'Imana rero umuntu wese usanga ahazi ku buryo byoroshye kuba umuntu yahakugeza murakoze murakoze cyane yes nanone uko byagenda kose nimba mugenzi we yavuze ati ngende umuririmbyi ariko Nyimpuhwe ariko nkaba ndi umutekinisiye namwe ati ndi umuririmbyi ariko nkaba mfite ibindi nshinzwe muri tekinike ariko n'ubundi mugakomeza mukitwa abaririmbyi niko bimeze buriya yego nibyo cyane kuko n'ubundi amakorali yo muri kiliziya gatolika amenshi nubwo abahanga ngo bavuga yuko ngo ngo amajwi ngo arenze ane abasanzwe bavuga ko ngo ari amajwi ariko ngo ararenga ariko akenshi bakoresha amajwi ane nkamenya yuko ari namwe ariyo mukoresha mu ndirimbo zitandukanye waburirimbi iri hejwe murakoze ngiye ndirimba ijwi rya base nkaba ndi n'umuyobozi waryo murakoze umuyobozi waryo reka twumve n'undi
Eh murakoze je ndirimba ijwi rya gatatu ryitwa tenor. Ni ijwi rya kabiri nyine naryo urebye ni ijwi ry'abagore se katetse ikorekorimbwa n'abagore ariko hanini usanga ari ijwi rimbwa n'abagore. Yego. Ijwi rya gatatu ni ijwi rya tenor. Tenor nayo nyine ubwira aho hafi nyine kuri. Eh ariko nayo biri hejuru mu majwi y'abagabo. Ejo no akazi ijwi rya kane ari ryo basse. Umubyeyi ayobora. Makorari yuko tubizi mu makorari imwe cyangwa ebyiri ariko ngo nayo makorari asohora indirimbo namwe murimo ya natwe turimo imana yatugiriye neza muri kubona hari niki byamariye korari muri rusange gutangira kwiyerekana ku social media ujyanyije ni bihe byashize icyo byamariye korari muri rusange igenda yaguka rwose mu buryo bwo kuba nabyita ngo kubaka izina kandi byari urumva umuntu ashobora no kuza reka tuvuge yimukiye nahaye iwacu Kabuga yimukiye Kabuga aje gutura Kabuga yenda ariko mu by'ukuri nyine aje ni mushyashya ariko agasanga nubwo ari mushyashya kubira yarebye za muri za social media twaze tuvuga akabona nyine yo kuri Kristo nyine wowe akaza avuga ati none mfite target bitugenda bituzamurira kumenyekana none bikagenda binazamura none numari wabarenge tugenda twakira kandi natwe ubwacu bikatwubaka muri rusange nka babirumvikana mubare w'abaririmbyi nshatse kuvuga ko noneho ari cyo byamaze kinini cyane ibyo bintu se katari bibi ariko wari bugasanga wenda hari amakwari anamaze n'igihe imyaka 40-50 yesi ashinzwe ariko wari bugasanga ntagaragira muri icyo gihe cyo ko yatangira kuvuga ngo ategura kuba yasohora ishusho kugira ngo bakire ku mbuga nkoranyambaga n'abandi batabegereye babe babibona bisaba iki abandi bose batabasha kugeraho ntago navuga ngo bisaba iki buri korari yose usanga ifite icyo nakwita nk'intego yayo cyangwa n'ikirambirije ishaka imbere yayo bitewe nyine na structure yayo nyine uburyo kiyubatse imiyoborere yabo y'igiteye kuko usanga hari nka korari biraho nyine ivuga twego akazi kacu ni ukuri ba mu kiriziya gusa tuzamamaza ubutumwa aho dutuye
aho dukorera yenda no mu bindi bice bituranye natwe ubwacu yenda nawe bagiye gusura handi ako ibyo byo kuvuga ngo social media ugasanga ntago biri mu ntego zabo bo ntango babaveba ntago ari ubuswa ntago ari ubukene ntanu n'ikindi kibazo urebye kibirimo ahubwo nyine nuko bo nibwo buryo bahisemo gukora umurimo wabo wo kurimba bahisemo kuwukorera aho gusa na reka wenda tubaze na mugenzi wanyu we urumva we nawe ni umuyobozi ubundi ijwi rya basi risobanuye iki muri korali muri rusange mbo ijwi rya basi riza ari nk'ikirungo cya korali muri rusange kuko ni ikirungo iyo irimo n'itarimo urabyumva ni ijwi riza rije kuryoha no kuryohereza abantu bitewe n'ayandi rimo turi kuririmba yego nuko bimeze ubwo hanyuma rijya mutari dahari kaboneka icyo kingana gite noneho muri parimo rusange ni ukuvuga ngo iyo ijwi rya basi ridahari nawe ubwawe uba uri kumva ubihiwe pe ubu wihewe pe kuko ndakeka mu majwi yo shobora kwifuza gutunga ndakeka bazi shobora kuza mbere ya tenor ariko bura nta ndirimbo zishobora guhimbwa kuko akenshi wenda muri kizaga turi gusanga na makorali hafi nka 99% kujana aririmba indirimbo batihimbiye ariko ugasanga wenda murinze nk'indirimbo y'umuhanzi runaka ariko atarashyize mu ijwi rya basi ntibyashoboka yego birashoboka mubigenza mute birashoboka ariko burya ikintu cyose ntago umuntu wese amenya ikintu rimwe kuva kuri rimwe kugeza ku ijana ikintu cyose ushobora kureba kopi nubwo yaba atari bayihimbye ariko ukayishakira uburyohe bwayo kurushaho ukayishakira uburyohe bwayo kurushaho yego bitabangamiye andi majwi wenda nimba basi itarimo ukabona nyamara harimo ukuntu wayishyiramo byaryoha kurushaho ntacyatuma utayishyiramo yego ariko nta nakabuza kwenda wumvishe kuba itarimo ari byo biryoshye kurushaho nta nakabuza kutiyihorera yego ubusanzwe basi ko abantu benshi mbona bakunda kuririmba ari abantu bafite babagabo cyangwa abantu bakuze hanyuma njye bikanzana yuko ariko baririmba n'abagabo bakuze wenda nawe ntabwo uri umwana ariko nawe ni umuntu mukuze watangiye kuririmba ryari ubundi mfite ibibazo bibiri mpere kuri icyo ngicyo eko ubundi ntangira kwiyumvamo ko nshaka kujya muri korali nabitangiye muri 2015 mbo nkumva muri njye harimo umuhamagaro wo kuririmba ariko nkareba ahantu hose mba nkabura korali yanshimisha nkabura korali yanshitura nibwo naje kumenya amakuru ya Kristo Nyirimpuhwe ndayaperereza cyane ko nari mfite n'umubyeyi ubamo birangira ariyo ngiyemo kubera ko niyo yacimishaga kurenza izindi zose yego muri korali bwa mbere nyizamo nari mfite imyaka 18 yego kuko nibwo nari ndangije no kwiga byose njya muri korali bwa mbere kuko numvaga ari ibintu binshimishije nagiyemo numva nshaka kuririmba ijwi rya basi yego bifashwamo n'umutekinisiye nasanzemo ndabimwumvisha arambwira toke nta kibazo ariko niwumva bikugoye guhindura biremewe ariko nta kintu cyaje kunshimisha nko kuririmba muri si ukuba ko ataranyizeye wasanga wenda uburyo nivuze narivuze nk'umurinzi wa tenoro rero nta kintu cyacimishije nko kuririmba ijwi rya basi ni ijwi nkunda kandi nkaba nshimishije no kuba ndiyoboye yego ati niyo korali yakimije numvaga najyamo kandi byongeye harimo n'umubyeyi umunyakorali wabamo uko wabiteganyaga nyine wumva ko ariyo korali wabamo utarajyamo hanyuma ukajyamo ukadushyira ku munzani wabonye bimeze bite wabonye ko ibyo wumvaga uko wifuzaga ko wava cyangwa uburyo waba umeze muri iyo korali niko bikimeze cyangwa hari akantu ko kwicuza karimo ni ukuvuga ngo nta kwicuza guhari muri make korali nubwo nayinjiyemo nyirizina mfite 18 ariko ndabyibuka mfite 16 najyaga ndomoka nkayijyamo namara kudomoka nkayijyamo ariko kubera amashuri ntibinkundire ariko ku myaka 18 ubwo naje kubona kubera ko nayindangije sogonderi ubwo naje kubona nyine imbogamizi zibaye nkeya nibwo nayinjiyemo nyirizina ariko mu by'ukuri nta kintu kiryoshye nko kuririmbira Nyagasani
Ariko ubu turi kubaka bacyaturenzeho gatijana na mirongo itanu. Yego. Ahubwo reka twagurerakiriza uko imaje kuba nke noya kabisa. Kuba ari noya se. Oya. Naje muri korali ntazi ngo biravaye birajya pe baririmba a nkavuga o naje muri korali ntazi ngo biravaye birajya he ariko biranshimisha kubona nimwe na rimwe nigiye ndirimba na solo bigaragara ko bye bari intambwe imaje kugeraho kandi nayifashijwemo na nyiri impuhwe mba murakoze solo ku giti cyane uko wenda nabyumva solo ni hahandi umuntu aririmba ari ijwi rye ryumvikana nta rindi irindi riri kumvikana nicyo bita solo mu muziki yego mukikoni tugira ibyo kotsa agacupa karahari n'amafanta buri kimwe cyose kiba gihari twakirana za mariage kugira ngo rero bigende neza ndagira ngo muze
kubwira mwereka abakunzi abakurikira Music Connect TV soro mwamaze gusobanura ibyo ari byo muraduha no rugero ogemera rutanga ariko bo sinzi wenda akakanya ntago mpamya ko byaba byiza urumva turaririmba nibyo ariko turirimba sometimes dufite ama instrument wangu bo ariko ntago aricyo kibazo ariko se buriye nta kuntu bazadusura nko muri repetition umuntu yabasura Non, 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 kuwa kane no kuwa gatandatu non, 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 tuba dufite event turi gutegura cyangwa dufite gahunda nyinshi dufite akazi kenshi reka mbyite gutyo twongera kuwa kabiri no cyangwa no kucyumweru eh iyo niyo minsi turepetera yo mpamvu imwe mu mpamvu ishobora gutuma mu repeta umunsi uyongera uyongera yoho niyo nk'urugero cyaguterwa yenda dufite indirimbo ikomeye turi kwitegura cyangwa turi gutegura konseri cyangwa turi gutegura yenda nka misa nyine ikomeye ukuntu irimo yamo ifite repertoire ikomeye cyangwa na misi dutunguye akenshi misi ratunguranye dufite byinshi byo gukora yenda aho twongera iminsi myinshi nyine kugira ngo dukore cyane dushobora no guhera ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu twatugira abaririmbyi bakunda kuririmba pe bushobora mubwira ati ku wa mbere kugeza ku cyumweru tuzarepeta rwose tukababona cyo bampereye amashyi kugira ngo mfite rekora eh rwose no kuri pedo kuri bazari rwose naba mana igi baduhera umugisha ya niyo nuko nyine yo dufite gahunda zitunguranye dufite akazi ndurumva nyine dufite akazi kenshi muri rusange muri uyu mwaka dufite akazi kenshi mbo reba ushobora kumara reka mfate nk'urugero nkawe uri umunyamakuru sibyo ariko ufite interview eshatu mu cyumweru sibyo yenda muri izo interview eshatu eshatu ufite mu cyumwe uzazikora imwe ku wa mbere indi ku wa gatatu indi ku wa gatanu none ufata ikindi kimwe none ufite interview zirindwi uzazikora ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu mpaka ku cyumwe ni nk'ibyo nyine iyo dufite akazi twega tubikora nk'akazi ni ugukorera imana ariko tubikora nk'akazi nyine bisaba kwiga abaririmbyi kizega turi kamana rusange basenga ku cyumwe ubona abaririmbyi abaririmba kuri uwo kuri icyo cyumwe runyine barinda kirizaga turi ka muri rusange reka nkungane ntago dusenga ku cyumwe dusenga buri munsi ariko umunsi w'ikiruhuko tugira no umunsi twizizaho izuka ryo ry'umwami wacu Yesu Kristo eh akaba ari umunsi wa mbere wa sabato ngo ni umunsi natwe dusengaho nuko bimeze eh ariko ntago ari kuvuga ngo niwe dusengaho ubonye nagiye gukubaza gato ngo misa zitunguranye ni misa bwoko misa ntago ari umisa zitunguranye nyine ishobora kuba yenda reka dufate nk'urugero nk'umuntu aduhwaye yenda nk'ikiraka batuye adukora ibiraka bidufasha kugura ziriya piano gitubonana fasha kugura za sonorizasiyo twaze tuvuga ibiraka nyine biba bikenewe uko byasa kose yenda tubonye nk'ikiraka kandi yenda gifite imbaraga reka mbyite gutyo nyine baduhaye nka repertoire dusangira komeye dufite indirimbo nyinshi tudaherutse cyangwa tutaranaririmba aho bihita bidusaba kuririmba gukora vuba vuba cyangwa ugasanga dufite event runaka ariko iyo event ihuranye n'amamisa menshi dufite muri iyo minsi dufite misa hano kuri paruwasi dufite ahandi uko turatembera kamemo ubwaho rero bidusaba nyine gukora tukongeramo n'indi minsi kugira ngo za misa zacu zisange tuzikore neza na ya event tuyikore neza ubonagwa nk'urugero nko mu gihe cya pasika twe dufite igitaramo cya pasika cyo kuririmba igitaramo cya pasika baya gifite ukuntu kiba kivunanye kigira indirimbo zikomeye ziremereye nyine kandi ziba zidasanzwe urumva pasika iba rimwe mu mwaka noneho urumva twe dufite igitaramo cya pasika dufite n'umuntu no kuririmba ku munsi w'impuhwe no kandi na mbere yaho gato mu gisibo twe dufite mu misa nyinshi ku rero byadusabaga gukora cyane gukora cyane pe nimwe ngo gukora cyane byumva ko twarakoze cyane kugira ngo izo taske zose dufite tuzazikore neza nyine
mwana kwiri byose bigenda neza ya byo bwa technique mbo mu ryo bwa technique kose nta kintu twashinje imana pe none nimere mbere ko dusoza twinje mu kantu ka technique yo gakeya kugira ngo bona tuvuga nimere nkawe mu technicien amajwi ane ari muri kwari hanyuma uragiye wisanze uri umwarimu ibindi bimbivuze kugira ngo dushyire ku muzana turebe ngo ese ikibazo kivutse uyu nguyu abikemura gute kugira ngo nibura n'abari kugira kino kiganiro babe bavuga ngo kuko byashoboka yuko wabigenza gute uragiye usanze abaririmbyi baragutegereje wageze uri umwarimu umwe wenyine wakwita kuri ejwe bo sinzi biterwa biterwa n'irifite imbaraga nkeya bitewe n'icyo ugiye gukora ushobora kuba enda bya urumva twege ntago navuga twe duhorana akazi ko gukora pe avuga ngo tuyaturepeta ngo tumare igihe nyine turi kurepeta gusa ku bintu biri no meaning bo urumva nje hari indirimbo dufite ariko iyo ndirimbo aruto muri rusange ariyo ifitemo ikibazo ahubwo nita kuri aruto cyane nyine cyangwa ari supurani gutyo ubwo rero biterwa nicyo navuga ntajwi ritari ryingira akamaro ariko urasubije muri rusange ngo biterwa n'ijwi rifite intege nke ya aha nicyo kibazo cya mbere ikibazo cya kabiri kombinezo gukombina muze dukombine gukombinezo bo aho reka mbisize nihuta burijwi ibyiga ibyabyo no ndike kubizi tenor ibiririmba ibisa nk'ibitandukanye alto basse gutyo ano rero gukombina no kubihuriza urumva burijwi ryose riba ryigiye ukwaryigize ukwaryo noneho mu gukombina nyine tukayahuza ya tukayahuza nyine kugira ngo noneho bibe indirimbo muri ubwo just buri wese yaryijwe mu ijwi ryaryo mu gukombina rero bikaba nyine nibwo bibe indirimbo muri rusange nibwo biba indirimbo nanone ndareka hari ibibazo bikunda kuboneka ibi ngibi nanone impamvu ndi kubibaza ntabwo njye nshinzwe ibibazo ariko turimo turiga kugira ngo nibura nabaze kuri cya kiganiro nanone bamenye ngo bino bintu bikorwa bite nanone ndongeye mbisubiyemo ni ukuvuga ngo yo muri kwiga indirimbo ari ukuntu uri umwarimu umwe babiri batatu hagenderwa kuki kugira ngo hagire umuntu umwe aza imbere y'abaririmbyi abagari imbere ati ngiye guhuza indirimbo ya buri mwarimu wese yahuza indirimbo kandi mbere mwarimu wese yahuza indirimbo yenda bishobora guterwa n'uburyo mwabyumvikanye bisanzwe biri aho ariko buri mwarimu wese yahuza indirimbo ndetse n'uko mwabyumvikanye reka twibutse noneho abakunzi ba Music Online TV ngo kuri Korali Kristo Nyirimpuhwe iherereye hehe irepeta kangahe mu cyumweru ryari na ryari na ryari mbere ko mbarekura kugira ngo ntimuzabimbaze ahubwo babibabwirira aka kanya mba kwa Kristo Nyirimpuhwe ni korali ikorera kuri muri paruwasi ya Kabuga ku cyicaro cya paruwasi kuri paruwasi hafi kwa Kristo Nyirimpuhwe turutse i Kabuga kuri gare ni ukuzamuka agahanda k'igitaka ukagera ku muhanda w'amabuye ugatambika undi muhanda w'igitaka mpaka ugeze kwa Yezu Nyirimpuhwe buri muntu wese arahazi benshi barahazi turepeta bihoraho ni kuwa kane no kuwa gatandatu ariko tukongeramo indi minsi bitewe n'akazi dufite muri iyo minsi kindi ushobora kudusura udashoboye kudusura nyine amaso ku maso ushobora kudusura kuri platforms zacu ushobora kudufora kwanze kumenya byinshi byacu ni gufollowinga Instagram yacu ugakora subscribe kuri YouTube ni byose ni kuri Kristo Nyirimpuhwe Kabuga noneho ufite ukeneye ibindi bisobanuro twandikira no kuri email yacu yitwa Kristo Nyirimpuhwe 2019 @gmail.com ikindi kibazo cya nyuma kibaza mugenzi wawe bisaba iki kwinjira muri Kristo Nyirimpuhwe yego murakoze nta kintu bisaba pe mu by'ukuri ntacyo bisaba uretse kuba wumva muri we bikurimo ukaba ukunda kuririmba rimwe na rimwe ukaba wenda waradusubika tubona ukumva uratwishimiye naho ubundi bisaba umutima ukunze kandi ubishaka yego ni iki mwasaba cyangwa mwakwifuriza abaririmbyi bagenzi banyu mu makorali atandukanye musangiye umurimo umwe mu by'ukuri murakoze nta kintu kiryohera amatwi n'umutima ndetse n'intekerezo nko kurimbira Nyagasani mu by'ukuri ibintu dukora ni umurimo ukomeye icyo nakwifuriza bagenzi banjye baririmbyi bagenzi banjye icyo nabifuriza mureke dukore ibintu tubikunze
tubishyireho umutima tubishyireho ubwonko ndetse tubishyiremo n'umuhati ushoboka tubishakire n'umwanya kandi kuko ningira kamara buryo turirimba hari ari umuntu uduteza amatwi kandi dufasha gusenga niyo mureke tubikore tubikunze wenda mu ijuru harimo ingororano yacu Murakoze cyane. Ni jwari ngorane yacu. Ni jwari ngorane. Eh, irahari rwose. Okay, twashimye cyane rero. Ya duteganye. Murakoze cyane. Sawa.